hari abantu bakora cyane bakagerageza inshuro nyinshi ariko ugasanga imyaka ishize nta gihindutse mu buzima bwabo. Ndashaka kukubwira impamvu nyazo zibitera. Urakaza neza mu kiganiro cyacu isomo ry'ubuzima na Mama Zulu. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu gituma abantu badatera imbere nubwo baba bagerageje. Icyambere, gutinya guhindura ibyo wamenyereye. Abantu benshi ntibatera imbere ariko si uko baba batabishaka nshuti yanjye, ahubwo batinya guhindura imibereho barimo. Ndaguha urugero. Ushobora kuva mu ntara cyangwa se ahantu runaka ugambiriye kugira ngo ugire iterambere mu buzima, ugire icyo ukora. Nibyo uragiye ubonye akazi rwose ni amen, barakwakiriye, baragukoresheje, baguhaye umushahara wumva rwose utangireho ukumva ni mwiza, ukumva igitangaza cyabaye, ukavuga uti akazi karabonetse. Urakagakora, ugahera ku munsi wa mbere ukagakora, ukwezi kwa mbere, umwaka ugakora, uwa kabiri ukaza, uwa gatatu ukaza, ukavuga uti wow, ndicaye ndashikamye, ibintu bimeze neza, none numva ndayoboye rwose. Uwa gatatu ugashira, uwa kane ugashira, uwa gatanu abagukoresha bakagushima bati washa yo, ariko disura umwana mwiza. Yewe n'abagukoresha bakagenda bavuga bati, baganira n'abandi bagenzi babo bati yewe umusekreteri wongeye dukorana tumaranye imyaka 5, 7, yo usiba umutantine dukorana disi we akazi ko mu rugo tumaranye imyaka itare rwose itagira umubare, n'umwana mwiza, n'umuntu mwiza. Shuti yanjye, umaze iyo myaka yose ushimwa ariko nta muntu watekereje kukongereraho n'ibihumbi 3. Uracyari kuri wa mushahara watangiriye kuva ugitangira ukwezi kwa mbere, umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, ugeze ku wa gatanu, wa gatandatu, wa karindwi, nta gihinduka, nta mushahara uhinduka. Icyakora wenda wagerageje kubyitwaramo neza, urasevinga, uragira gutyo urigomwa, ukajya uvuga uti nibura ngiye kureba ukuntu nizigama amafaranga yanjye sinyangize. Ni byiza pe, ukiyima utuvuta twiza duhenze, ukiyima agatelefone keza gahenze, ukiyima umwenda mwiza, rwose ni byiza cyane, ni amena. Ariko ukumva ko rwose kakazi uranyuzwe, uranezerewe, umeze neza. Shuti yanjye, reka nkubwire ikintu utazi. Ni byiza cyane warakoze kuba umwizerwa, ni byiza pe, urashimwa n'abagukoresha ndetse urashimwa n'Imana kuko ufite umutima mwiza. Ni byiza cyane pe, warafokasinze, uravuga uti ahantu ndahihambiriye, niyo baba baragutukaga ariko ukavuga uti hari ikintu kirimo kwinjira, niyo baba barakubwiraga nawe ukavuga uti mbyaga bikunda nibambwire nawe ariko agafaranga kinjire, ukamenya ngo urinjije, ukavuga uti ndihanganye. Iyo myaka yose iratambutse, utwo dufaranga hari ukuntu watuzigamye udushyira ahantu. Ariko reka nkubwire nshuti unkurikiye, yewe muhungu unkurikiye, yewe wa mugore unkurikiye, n'umugabo unkurikiye ndetse n'umukobwa unkurikiye, tekereza, hindura ibitekerezo, vuga uti okay, ni byiza, yes, baranshimye, narakoze, ni amen, ariko nanjye ese ayo mafaranga nakoreye ahantu ndayabyaza uwuhe musaruro? Uti ndayabyaza uwuhe musaruro? Ugahita ubitekerezaho uti uzi ko ari byo koko. Utekereza ikintu cyatuma ya mafaranga yawe wazigamye abyara yandi, ndetse wunguka, ukava ku ntambwe imwe ukagera ku yindi ntambwe. Ariho hahandi utazatinya gusezera abakoresha bawe, ukavuga uti bamabuja cyangwa badatabuja, mwarakoze kubana nanjye neza, nanjye nabanye namwe neza, nukuri ndifuza ko mumpesha umugisha nkatera intambwe, nanjye nkagera aho mva naho ngera, nukuri mwarakoze, umushahara mwampembye wangiriye umumaro, ariko ngiye gutekereza kubyaza umusaruro, ngaho ni munsengere mumpesha umugisha, ngende njye kureba ikindi mukoresha. Hanyuma ugende utekereze, hanyuma usabe Imana iguha ubwenge, urebe icyo wakoresha ayo mafaranga, ugira aho uva naho ugera. Icya kabiri rero, dore akajagari ko mu bwonko. Ukicara ugatekereza uti okay, mfite amafaranga, nukuri rwose harahagije, ndabona amafaranga nshobora kuyakoresha iki? Reka nshinge akantu k'agakantine muri quartier. ariko saka kantine gashobora gutuma nshaka abandi bakozi bikangora. Okay, reka mfata amafaranga yanjye njye kugurisha mituyu.
ninkoresha mitiyu ndashora ayangaya, ariko se mitiyu nayo iki nayo ndabona bingoye. Okay, ngiye gufata amafaranga yanjye ngende nyagura inyana, hanyuma rero izo nyana zigire gute, nyine izabyare nunguke. Ariko se nanone inka mu cyaro, ubwo ufite imitima, ufite akajagari kenshi cyane kakujagaraje mu bwonko, wabuze icyo ufata n'icyo ureka. Muvandi, nkubwire ikintu kimwe, va mu kajagari kari mu mutwe wawe, hitamo ikintu kimwe ufokasinga, vuga uti okay, niba ari kantine ndiyemeje ni kantine, ibizaza byose challenge zose zizabaho zose, ibintu by'imbogamizi byose bizagenda biza, nzagerageza ndwane nabyo, uhangane nabyo. Icyakora nugeze igihe ukabona biragoranye, ushobora guhita utekereza ikindi, ariko atari uko wafashe ibintu byinshi ukabirunda mu mutwe, nzakora iki, nzafata iki, nzagira gute. Tujye twigira ku makosa dukora. Nanjye ukubwira mfite ukuntu njya nkubwira, nanjye nigira ku makosa nakoze. Impamvu natekereje kuzana icyo kiganiro, kino kiganiro ni ukugira ngo utazagwa mu mutego cyangwa mu makosa nakoze, nkugire inama hakiri kare utazabikora ukamera nkanjye, sibyo? Rero ikintu gitangiye ngira ngo mfashe abantu, ngira ngo ntabara abantu, ngira ngo ngire icyo nigisha abantu bagira aho bava naho bagera, batazajya bahora bagumba bizengurukaho. Fata icyemezo, uhindure ubuzima urimo uyu munsi, usingire ubundi, urebe ikizavamo. Icya gatatu, kugendera mu bitekerezo by'abandi. Abantu benshi babaho mu buzima bushimisha abandi bakibagirwa ubwabo. Iyo uhisemo kugendera ku byo abantu bavuga, uba wiyemeje kuba mu buzima butari ubwawe. Ntushobora gutera imbere mu buzima utihaye uburenganzira bwo gutekereza wenyine. Ibi ngibi ubyumve cyane. Nyemerera rero nkubwire icya kane gishobora kukugirira neza, kimwe nuko nari no kugishyira mu cyambere rwose, ariko reka nkivuge ku nshuro ya ku mwanya wa kane. Gutinya gutangirira ahantu habi, cyangwa se gutinya gutangirira ku kintu kibi. Ibyo bintu ni bibi cyane. Buriya akenshi wakwemera ugatangirira ku kintu kibi, cyangwa se wita ko gisebetse nubwo kitaba gisebetse. Ikintu icyo ari cyo cyose kikwinjiriza amafaranga, nshuti yanjye, ntabwo aba ari kibi. Niyo byaba ari 2,000 ku munsi, niyo cyaba ari 1,000 ku munsi, ku kwezi ni 30,000, ukoreye 1,000 ku munsi, ari amafaranga 30,000, n'ukuri ufite kuyakoresha ibintu bizaguteza imbere kuzageza igihe ubuzima bwawe bwose bikazabyara yandi, bikagenda bibyara yandi. Yego, ntusuzugure akazi, ntusuzugure ngo ubusengo binimbijyamo ngo baravuga ngo iki, ngo mana yanjye kwe, kuko mana we ngo ubusengo aka kazi nagakora mukabyaramo, ngo akazi naga. Ibyo bintu mpora mbibwira abantu. Nyamara ibyo bibi utinya nibyo bizakugeza ku byiza mu gihe kizaza. Urabireba uyu munsi, ariko ejo hazaza hazaba heza kurusha uko utekereza uyu munsi. Ni munyemerere rero nsoreza ahangaha. Ibyo ari byo byose abona abwiye, ngira ngo mwabyumvise. Ni mutekereze 2 cyangwa 3 cyangwa birenze 3 kugira ngo iterambere ryanyu ry'igihe kirambye muzaribone mu buzima bwanyu. Wowe rero wabanye nanjye waryohewe n'iki kiganiro, ni ukuri ndagusaba gukora subscribe, ukore like, ndetse ukore comment. Nibiba byiza usharing, uhereze inshuti zawe kugira ngo ugire abo urokora mu bijyanye n'iterambere ryabo, kubera yuko kugira inama abantu ndetse no gufashanya bitugeza kure, kuko nta muntu umwe wigira. Igitekerezo cyanjye kimwe cyangwa 2 gishobora kugirira umuntu umumaro. Igitekerezo cyawe kimwe cyangwa 2 cyangwa 3 bishobora kugira umumaro uwundi muntu, akazagira iterambere rivuye mu bitekerezo wamuhaye. Ukabugabanya umugisha rero mu ijuru, nawe ukazagira umugisha kubera yuko wagiriye abandi bantu inama nziza. Ntimwikubire iyo migisha yanyu, ntimwikubire iterambere ryanyu, nimuryigisha abandi bagira aho bava naho bagera. Ndabakunda cyane rero, munyemerere mbasezere, babwire ngo bye naho utaha.